Reka nkomoze ku basore babiri Robertinho yishimiye, ndetse n'impinduka ejo rwose hashobora kuba impinduka kuri 11. Uko ibintu bihagaze, Robertinho umusore yishimiye cyane cyane ariko kurusha n'abandi ni umusore Asana Inosa. Uyu musore Asana Inosa ngo mu myitozo muri iyi minsi rwose ngo arari guca ibintu, ngo arimo aca ibintu kabisa. Abafana ba siporo nababwira ngo byibuze mugiye kubona competition muri bariya basore b'imbere ba Iragwa Haji, ba Azizi Basane. Uyu musore kabisa ngo we rwose ameze neza cyane, ameze neza mu myitozo ishize kabisa, ngo nta n'umuhinga umurusha kwitwa neza rwose mu myitozo. Robertinho rero yarishimye cyane, yarishimye kubera uyu musore Asana na Inosa, kuko ngo arimo aragerageza ku muvuduko rwose ngo ari hejuru, kandi no kucenga rwose ameze neza, dribbling kabisa ameze neza. So, undi musore umeze neza cyane ushobora kuzahabwa n'umwanya rwose, umusore Kanamugire Roger, nawe rwose nawe ngo yitwaye neza kurusha uyu mugabo w'umunyamari Suleiman Dafe. Rwose ejo nimuzatungurwe mubonye uyu musore Kanamugire Roger abanjemo, kuko rwose Robertinho ngo ararebye, yakoze amatactique, yakoze imyitozo itandukanye, yagerageje aba basore babiri kuri gatandatu, akagerageza kuba yashyira umwe mu ikipe ya mbere, agahindura undi akamushyira mu ya kabiri gutyo, abona ibitanga umusaruro ni ikipe Kanamugire Roger yabaga arimo, kuko yarebye abona uyu musore Suleiman Dafe nibwo avuye mu mvune muri iyi minsi ishize kabisa, abona n'umuvuduko, aravuga ati ikintu kiri rwose Kanamugire Roger niwe araza guhabwa umwanya ku munsi w'ejo rwose. Robertinho yishimiye uburyo Kanamugire Roger yitwaye mu myitozo, ndetse n'umusore Asana na Inosa. Kuri Adouard we nta byinshi navuga, ariko we ubona ko urwego ruracyari rwa rundi, ariko kuri uyu musore Asana na Inosa rwose, Robertinho rwose yavuze ko we rwose avugana na bagenzi be, yavuze ko rwose uyu musore rwose Rayon Sport muri iyi mikino iri imbere araza kuba squad player, ni umukinnyi ngo uraza kujya aramufasha mu buryo bwo gusimbuza Iraguha Azizi Basane yarushye, ashobora kumusimbura, ashobora gusimbura wenda Adama Bakayoko. So ngira ngo nta byinshi navuga, ariko urebye rwose nibyo biri kuri iyi Rayon Sport muri aba basore bagera kuri batatu. Urumva ko ni amakuru meza, ni amakuru meza. Let's go, nizere ko mwakunze amakuru.